Заворинща. Bakundwa ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro ya Kristo atembere imitima yanyu. Nubwo turi mu gihe kiruhanyije ariko nubwo bimeze bityo kwihangana kwacu ugomba gukomera cyane cyane ko gushingiye ku byiringiro. Ibyiringiro by'ukuri dukomora ku isezerano twahawe. Imana yo mujire baho umugisha mukomeze kwihangana. Nahoze asoma icyegeranyo cya Aroni kivuga ko akaduruvayo gahagurutse gakomeye cyane mu ngo z'abantu ku isi yose, aho imidugararo hagati y'abagore n'abagabo ndetse n'abana mu ngo imaze kuba ndanze kubera ibi byago twinjiyemo. Rero ikiganiro nanone muzi yuko gifite insanganyamatsiko cyangwa titire yacyo iravuga ngo tumenye ukuri ku bijyanye n'aya majye turimo. Tumenye ukuri ku bijyanye n'aya majye turimo. Bakundwa, turi mu majye akomeye. Ikiganiro cyangwa igice cya mbere cy'iyi gahunda hari ibyo twavuze byinshi binyuranye nk'uko nabasezeranyije rero ndagarutse kugira ngo tugire ibindi tuganira muri aka kanya hagamijwe kugira ngo tugire icyo tugeraho kandi tugira icyo dushobora kwiyunguraho. Bavandimwe, mu by'ukuri dufite ikibazo gikomeye cyane mu buzima ariko duhumure kuko umwami Imana afite umugambi. Ukuri ndanezerwa iyo nk'ibi ngibi biba biriho nkiriho kandi nawe mukiriho kugira ngo dushobore uko twiga tugasobanukirwa iby'ukuri. Nabasezeranyije yuko ibi bintu turiho tubona byateguwe kandi bizajya bishyirwa mu bikorwa buhoro buhoro kuko no muri Bibiliya byarahanuwe. Nababwiye uburyo mu mwaka w'1776 tariki ya mbere y'ukwa gatanu hatangiye umurimo wo gukora kugira ngo Antikristo yicare ku ntebe ku mugaragaro. Ntabwo Antikristo yapfa kuza akicara ku mugaragaro ngo bishoboke, ntabwo byashoboka, ariko arabanza agategura kandi afite abamuteguriza. Ni muri urwo rwego rero muri uwo mwaka tariki ya mbere y'ukwa gatanu mu buvumo bwitwa Ingolstadt mu Budage witwaga Adam Johannes Weishaupt ari kumwe n'abandi bagabo batatu bagiye muri ubwo buvumo bahurirayo n'uwiswe The Invisible Force, twavuga yuko ari marayika w'umwijima ukomeye wari uje gutanga ubutumwa bukomeye. Kuri iyo tariki ya mbere y'ukwa gatanu nibwo ubutumwa bwatanzwe buhabwa abo bagabo uko ari batatu kandi nabo babukoresha mu kubwamamaza mu bantu bari barangije amashuri bari barateguwe amashuri nababwiye bigiyemo amashuri y'abafurimaso. Abo bantu rero baje guhabwa izo mbaraga n'ubutware kugira ngo bashyireho iyo gahunda yo kwihutisha ubwami bwa Antikristo ku isi. Ubwami rero bwa Antikristo ku isi ntabwo nk'uko nari mbabwiye ntabwo bushobora gupfa gusimbuka ngo buze bwituraho, burabanza bugateguriza kugira ngo imitima y'abantu ibwakire. Rero umunsi muzi yuko tariki ya mbere turuhuka twese ngo ni umunsi w'abakozi, ariko uwo munsi turuhuka twubahiriza wa munsi ukomeye watangijwe wo gushyiraho ubwami bwa Antikristo. Nk'uko narimbabwiye rero iki ijambo ry'Imana ritwereka ko bitazoroha na mba yuko Antikristo yaza atabanje guteguza imitima y'abantu. Ni muri urwo rwego Bibiliya itwereka ko Pawulo umuntu w'Imana yahishuye ibintu bikomeye. Mu rwandiko yandikiye Abatesalonika rwa kabiri igice cya kabiri
yagize ati reka tuve ku murongo waho wa mbere w'icyo gice aravuga ngo turabinginga bene data kubwo kuzaza k'umwami wacu Yesu Kristo no kuzamuteranirizwaho kwacu kugira ngo mutanamuka vuba mukava mu bwenge cyangwa ngo muhagarike imitima naho mwaba mubitewe n'umwuka cyangwa n'ijambo cyangwa n'urwandiko rukekwa ko ruvuye kuri twe bihamya yuko umunsi w'umwami wacu umaze gusohora ntihakagire umuntu uboshya uburyo bwose uburyo ubwo aribwo bwose kuko uwo munsi utazaza kurya kwimura Imana kutabanje kubaho kandi urya munyabugome atarahishurwa niwe mwana w'ukusha wishyira hejuru w'icyitwa Imana cyose cyangwa igisengwa kugira ngo yicare mu rusengero rw'Imana yerekane ko ari Imana amina bavandimwe nishimira kuko muri intore z'Imana ndanezerewe kuko ngari amagambo y'ubwenge nyababwira nk'uko umwuka aba yayampaye kandi niringiye yuko namwe ari uko ndetse hari byinshi Imana yabahaye hariho nanjye mwampuguza nezezwa n'uko twamenye ubwira ubukomeye bw'Imana Pawulo arasobanurira Abatesalonika bari bafite impagarara bavuga yuko ahari aho Yesu yaba yaraje itorero rikagenda batazi ibyo ari byo arabahumuriza ababwira yuko hari ibigomba kubanziriza kuza kwa Kristo cyangwa uko umunsi wa Kristo ni muri urwego yababwiye yuko hagomba kubanzaho kwimura Imana nk'uko tubibona na bugingo n'ubu abantu bimuye Imana mu mitima yabo ariko tugakomeza kugira igishushanyo gisengwa cyitwa iyobokamana rishingiye ku madini ariko imitima yacu ikaba itakiri mu butware ubutware bw'Imana kwimura Imana kwabagombaga kubanza kubaho noneho yo kwimura Imana kuvuyeho nibwo byorohera urya munyabugome ariwe Antikristo kuzaza noneho akicara ku mugaragaro akicara mu rusengero kuvuga mu rusengero mu buryo bw'umwuka nibwo bishobora kumvikana neza urusengero Pawulo yavugaga rwari ruzwi n'abantu bose ni urusengero rw'i Yerusalemu rwari ruzwi yuko Antikristo agomba kuko Abayuda babaga bazi yuko aho ariho kimenyetso cyangwa intebe y'Imana kuvuga muri iyo mvugo rero byari byoroheye kumva Abayuda bari bamaze guhinduka abakristo n'abanyamahanga bari bamaze kwizera uburyo ibintu byagombaga kuba ari ishyano none ubu turabona urusengero n'imitima y'abantu nk'uko bisobanuka neza mu buryo bw'umwuka Antikristo rero azaza ku mugaragaro kandi azicara no mu mitima y'abantu bamufate nk'Imana bamwemere nihabona urusengero ruzabaho kuko dufite hariho umugambi wo kongera kurwubaka ibyo tuzabibona arirwo ruzaba intandaro y'imvururu zikomeye z'intambara ya gatatu nababwiye ari bwo izarushaho gukara kuko urusengero rwa Salomo ari urwashenywe n'abaroma mu mwaka wa 70 nyuma ya Kristo rugomba kongera kubakwa kugira ngo ibyahanuwe bisohore neza kandi kuki ruzazana imvururu rwubatswe nuko kugira ngo rwubakwe neza hagomba gusenywa umuzikiti wa gatatu ukomeye umuzikiti w'abayisilamu ukomeye witwa Masjidi al-Aqsa uwo niwo muzikiti wubatswe mu kibanza cyangwa urusengero rwa Salomo rwahoze cyangwa se urwubatswe na Salomo ubu rero kugira ngo uhubake wongere uhahindure neza abayuda ntibakwemera yuko abasilamu bakomeza kuhasengera ko kiriya bagifata nk'ikizira kandi kuko nibyo nibyo koko kuko ntabwo bigenye n'umugambi w'Imana gushyiraho biriya hariya tuzi ko muri uwo muzikiti wa gatatu impamvu ukomeye cyane ngo niho intumwa yashinze ubuyisilamu yitwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngo yaba yaruriye akajya mu ijuru agahabwa itegeko ryo gusenga gatanu ku munsi
kandi guhereye ubwo agategeka ko abantu bazajya basenga bareba iburasirazuba imeka cyangwa imaka. Ibyo bikaba ari ishyano ukurikije ibyo Kristo yari yaravuze yuko gusenga bigomba kuba ari ugusengera mu mwuka no mu kuri. Ibyo rero byatangiye ubwo nabwo ab'iryo dini ry'uwo muntu basenga bareba imeka iburasirazuba. Mbere yaho, mbere y'uko Muhammad yurira aho ngaho ngo akajya mu ijuru agahabwa ayo mabwiriza yo gusenga gatanu ku munsi, ngo n'ubundi yari yategetse yuko basenga bareba i Yerusalemu. Ariko ahahuriye n'Imana ye, yaje kumuha gusenga gatanu ku munsi, ari byo bita swala eshanu zabo basenga, ngo bajye basenga noneho bateye ikibuno i Yerusalemu ahubwo bareba imaka. Bavandimwe, ibyo bikaba ari agatereranzamba kandi bikaba ari ishyano, ariko reka dukomeze tuyirebere ibyacu. Nari mbabwiye ko iyo ntambara cyangwa n'ubushize narabivuze ariko mbishimangire yuko iya gatatu yatangiye, ikaba igenda itangira ariko buhoro buhoro, ariko ikazuzura. Ibyo byose bimaze gukorwa ikazaba intandaro y'ubwicanyi bukomeye bushingiye ku madini. Nubu biragenda bigaragara, intagondwa zitiriwe Isilamu zirica abantu hose ku isi yose b'amadini yose, ariko cyane cyane zibasira abakristo nk'uko tubibona mu burasirazuba bwo hagati no mu bice bya Afurika, cyane cyane Afurika y'Iburengerazuba, aho n'abakristo babarasira mu nsengero basenga. Biriya byose ni provocation cyangwa provocative measures kugira ngo mu buryo bwo kwenderanya Ikinyarwanda, kugira ngo habeho uburakari bukomeye bugenda bwubakwa buhoro buhoro. Ibyo ni by'intambara ya gatatu rero nababwiye hanuwe, nta nubwo yanahantu ahubwo yarateguwe. Yateguwe n'umufurimaso ukomeye cyane witwaga Albert Pike mu mwaka w'1871. Rero nk'uko nababwiye, abafurimaso abigiye mashuri yabo nibo basohotse batangira gushyira mu bikorwa ya gahunda nababwiye yaherewe cyangwa yatangiye mu buvumo bw'Ingolstadt mu ntara ya Bavaria yo mu gihugu cy'Ubudage, tariki ya mbere y'ukwa gatanu mu mwaka w'1776, nyuma gato y'uko Amerika yari imaze kubona ubwigenge. Byarihuse rero nk'uko nabibabwiye, bigeze mu mwaka w'1815 nibwo intambara ya Napoleon Bonaparte yaje ikomeye nyuma ya revolusiyo y'Abafaransa yari imaze kubaho ikica umwami, kuko abafurimasomo byo bigishije mu mashuri yabo iby'ingenzi ni nka bitanu kandi bya kirimbuzi. Icya mbere kwari ugukuraho ubuyobozi cyangwa ubutware bushingiye ku ngoma za cyami zishingiye ku murage w'abami bajyaga basigira abana babo ingoma. Haza igitekerezo cya Repubulika cyangwa Republicanism, ndetse hashiza n'igitekerezo cyiswe parliamentary democracy cyangwa multi-party democracy. Ibi ngibi tubona bya demokarasi ishingiye ku mashyaka menshi. Twabyakirije mu maboko yombi turananezerwa, twibwira yuko ari bwo buryo bwiza bwo kuzana amahoro mu isi, ndetse no gushyira kwishyira ukizana no gushyira mu bikorwa ubushake bw'abantu ngo benshi ngo nyamwinshi ibyo bashaka. Icyari kigamijwe kwari ugucamo abantu bice, nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira mu migani ngo aho abami benshi bari havuka amagomerane. Aho abami benshi bari havuka amagomerane, niyo mpamvu abashinga amashyaka ubwabo kuba bafite ibice by'abantu abantu bakurikira baba ari abami ubwabo mu bihugu barimo barwana rero na leta ziba ziriho, bityo amagomerane akavuka mu gihugu bikaba intandaro z'intambara nyinshi n'ibyago. Ibisimbivugiye ngo shyigikiye ingoma za cyami cyangwa se shyigiki,
icyo kishyigikiye ni ubwami bwa Kristo, kuko ubwami bw'umuntu ntabwo bushobora kuzana amahoro. Cyakora ubwami bw'isi nabwo iyo bufashwe nabi buzanira abari mu isi akarengane n'akababaro. Pawulo aratwigisha, cyangwa mvuge muri rusange intumwa ziratwigisha harimo na Petero, yuko tugomba gusenga kugira ngo abami n'abatware bagire amahoro, maze natwe dushobore kubaho turi mu mahoro. Iluminati rero niko abo bantu bitwa, bavuye mu gifurimaso baje kwitwa Iluminati, cyangwa mu kilatini Iluminatus. Mu kinyarwanda bivuze ngo ni abamurikiwe. Abo ni bo bashyizeho iyo gahunda yo guhindura. Ingingo ya mbere nimaze kuyibabwira, yo gushyiraho ubwami cyangwa ubutware bushingiye kuri republicanism, cyangwa ubutware bushingiye ku bushake no guhitamo kwa rubanda. Kandi ubundi biri twereka yuko umwami ashyirwaho n'Imana. Hanyuma rero icya kabiri bashyizeho kwari ukurwanya inkundura, ubutware bushingiye ku batware b'imiryango, abo twita patriarchs, bayobora imiryango cyangwa abahinza bafite uko bategeka abantu, bakaba abajyanama kandi bo babaza abantu babazwa kugira ngo bahane bigisha abantu ibigomba gukorwa. Icya gatatu bashyizeho ishyano ryitwa kwishyira ukizana. Kwishyira ukizana ibyo bita liberalism. Iyo nayo n'indi nyigisho bakuruye bagamije kugira ngo abantu bakurikire cyangwa babe ibyigenge mitima yabo. Niyo mpamvu reba hagiye havuka ibitekerezo byinshi ntakwirwa ndondora by'abantu kuvuga ko umuntu kwishyira ukizana agakora icyo ashatse kiza batishe itegeko ryashyizweho na leta cyangwa n'ubuyobozi runaka, ibindi bisigaye byose bigomba kuzirurwa. Ngibyo bimwe mu byo abo bene data cyangwa abo bantu niyo kubita bene data, ayo mahano yaje yadukanye uhereye muri uwo mwaka w'1776. Gahunda irarimbanyije mu cyamagana, nyuma y'intambara y'isi yose mu 1978 iyi gahunda yinjiye no mu iyobokamana. Ubwo hashyirwagaho icyo bitaga World Council of Churches. World Council of Churches bivuze iki? World Council of Churches ni ubumwe cyangwa ihuriro ry'amadini yose, ariko cyane cyane aya giprotestanti, hanyuma kiliziya gatolika nayo ikazamo buhoro buhoro ngo nk'indorerezi, kuko ibintu byose bijya kuba ibizi kandi ikaba ariyo ibahana umugisha. Bigeze mu mwaka w'1886 noneho hashinzwe icyitwa Interfaith Movement. Interfaith Movement mu rurimi rw'Icyongereza ni ukuvuga ngo ubumwe bw'amadini noneho yose aramya Imana, harimo ay'abakirisito, harimo ay'abayisilamu, ay'abayiburasirazuba nk'abahindu n'ababuda, yewe n'amadini ya gakondo utibagiwe n'irya basogokuruza ariryo rya ryakombe. Ibyo byose byagombaga gushyirwa hamwe noneho bigakora ikintu kimwe, aricyo mwaka w'2000 bashyizeho. Ni ukuvuga nyuma y'imyaka nka 15 gusa bashyizeho ikintu cyitwa The United Religion Initiative, mu rurimi rw'Icyongereza bivuze umugambi wo gushyiraho ubumwe cyangwa impuzamadini ku buryo bugaragara, nk'uko na Loni iriho ikaba ari mpuzamahanga. Umuryango mpuzamahanga hagomba no gushyirwaho umuryango mpuzamadini. Bityo rero hakaba hashize imyaka igira hafi 20 icyo kizira gishyizweho. Ni ukuvuga yuko ubu ngubu hagiye ikigamijwe muri uwo murongo wo gushyiraho naribabwiye witwa United Religions Initiative, ni ugushyiraho icyo bita United Religions Organization, URO, nk'uko hariho UNO cyangwa RONI, nanone hakabaho nanone RONI ariko ku buryo bw'amadini, United Religions Organization. Noneho ubwo isi ikaba ibyoroshye kuyobora mahoro
hifashishijwe politike n'iyobokamana. Kuko umuntu kumuyobora neza ku buryo bworoshye no kuhindura icyo bita perception, perception ye, uko ibintu abibona, imyumvire ye, icyo bita mindset, imirebere y'ibintu nuko abibona nuko abyakira nk'ukuri, perception. Ibyo rero ndabingize bakundwa kugira ngo menye icyago turimo. Aha rero nkabashaka kugira ngo mbasomere icyanditswe, kuko ibi byose bishingiye muri Bibiliya yarabihanuye. Ubu bwami nababwiye yuko ari ubwami bwa kane butegeka isi, kandi ubu bwami bwa kane Daniyeli yarabuhanuye. Hanyuma Yohana yaje kuvuga ibyabwo, avuga yuko ari ubwami ubutware bwitwa inyamaswa yavuye mu nyanja. Tuzabona icyitwa ubutware cyangwa ubwami bwa cyangwa inyamaswa yavuye mu gitaka, ariko ari cyo kimwe n'inyamaswa yavuye mu nyanja, ari kimwe, ariko tuzane kuvuga byinshi kugira ngo batabacanga. Noneho niho tuzabonera neza yuko iyi nyamaswa yavuye mu nyanja mu by'ukuri ari umugaragu w'ikiyoka. Bibiliya iravuga ngo mu byakozwe n'intumwa yagira ngo mu gice cya gatatu, ahatubwira yuko Yesu yari umugaragu w'Uwiteka wabanje gutumwa ku Bayuda, ngo ariko hanyuma inkuru ikagera no ku mahanga yose nk'uko Petero yabishimangiye mu byakozwe n'intumwa mu gice cya gatatu. Ariko ndashaka kugira ngo tumenye ko sisiteme itegeka isi ari umugaragu, akaba ari umugaragu w'ikiyoka, akaba ari agamije kurimbura abantu. Ndashaka kugira ngo dusome icyanditswe nzasobanura ubutaha. Kigaragara yuko ubwami buriho Daniyeli yabuhishuriye cyangwa yabubwiye Nebukadinezari, umwami w'Ibabiloni. Nebukadinezari yagize impagarara kubera inzozi yari yarose, ubwo yari ku gisasiro cye asinze aryamye. Nuko mu gihe arimo yibaza ibizabaho nyuma ye n'uko iherezo ry'ibintu rizamera, Imana imuzanira inzozi zikomeye. Muri izo nzozi ubutaha tuzaheraho dusobanura, hari amagambo agira ati: nuko wowe nyagasani uri umwami w'abami. Aya magambo tuyasanga mu Bibiliya Daniyeli igice cya kabiri, umurongo wa 37 kugera ku murongo wa 45. Turabona Daniyeli amaze iki gihe yari yahamagawe ibwami kubera yuko Nebukadinezari izo zari zamuyobeye. Muze gusoma icyo gice, mufite za Bibiliya zanyu. Ariko nimugera ku murongo wa 37, murabona uburyo Daniyeli niho yatangiye gusobanurira umwami, niho nashatse guhera kugira ngo ibyo mvuga bisobanure basobanukirwe neza. Aha ngaha Daniyeli yagize ati: nuko wowe nyagasani uri umwami w'abami, Imana yo mu ijuru yaguhaye ubwami n'ubushobozi n'imbaraga n'icyubahiro. Yaguhaye n'inyamaswa zo mu gasozi n'ibisiga byo mu kirere by'aho abantu baba hose, ibishyira mu kuboko kwawe ngo ubitegeke byose. Nuko nyagasani, wa mutwe w'izahabu ni wowe, kandi uzakurikirwa n'ubundi bwami budahwanyije n'ubwawe gukomera, kandi hazaba ubundi bwami bwa gatatu bw'imiringa butegeke isi yose, ariko ubwami bwa kane buzakomera nk'icyuma, kuko ibyuma ari byo bimenagura ibintu byose bikabijanjagura. Kandi nk'uko ibyuma bimenagura ibintu byose, niko ubwo bwami buzamenagura bukajanjagura butyo. Kandi nk'uko wabonye ibirenge n'amano ari igice cy'ibumba ry'umubumbyi n'igice cy'ibyuma, niko ubwo bwami buzigabanyamo, ariko muri bwo hazaba gukomera nk'ibyuma. Nk'uko wabonye ibyuma bivanzwemo n'ibumba, kandi nk'uko amano yari igice cy'ibyuma n'igice cy'ibumba, niko ubwo bwami buzamera. Igice cyabwo kimwe kizaba gikomeye, ikindi kidakomeye. Kandi nk'uko wabonye ibyuma bivanzwemo n'ibumba, niko bazivanga n'urubyaro rw'abantu, ariko ntibazafatana nk'uko ibyuma bitavanga n'ibumba. Icyitonderwa: nuko ku ngoma z'abo bami Imana yo mu ijuru izimika ubundi bwami butazarimbuka iteka ryose,
kandi ubutware bwabwo ntibuzazungurwa n'irindi shyanga, ahubwo buzamenagura ubwo bwami bwose bukabutsembaho, kandi buzahoraho iteka ryose. Uko wabonye ibuye ryavuye ku musozi ritarimbuwe n'intoki, rikamenagura ibyuma n'imiringa n'ibumba n'ifeza n'izahabu, niko Imana ikomeye yahishuriye umwami bizaba mu bihe bizaza. Kandi izo nzozi n'iz'ukuri, no gusobanurwa kwazo ntiguhinyurwa. Amina. Bavandimwe, ntagarukira ahangaha kuko sishaka kugira ngo amenite yanyu hashire cyangwa ngo murambirwe cyane. Ubutaha turaza gukomereza kuri iki cyanditse tugisobanura, ugisome hanyuma nzaze kukivuga ufite icyo umwuka yaguhishuriye. Rero ubwami buriho mu ncamake, icyo nshaka kuvuga, ubu bwami buriho, ntagishobora kubukuraho, ntagishobora kubukoma mu nkokora, kuko bushyigikiwe n'ikiyoka, kandi umugaragu w'ikiyoka ari inyamaswa yavuye mu nyanja niwe uyobora. Bityo rero turahangayitse, ariko ntabwo twihebye, kuko Kristo wanesheje ari muri twe kandi azabana natwe. Ubutaha rero tuzakomeza kuri iki cyanditswe, hanyuma turebe n'intego. Ubwo tumaze kumva Illuminati icyo ari cyo, turebe n'intego 21 dufitiye, ari nazo zirimo n'ibi by'ubwicanyi mubona byo kuturimbura hifashishije indwara z'ibyorezo n'intambara n'ibyago by'ingeri zose. Ariko muhumure, kuko uwicaye yica umubiri, ubwo dufite Kristo tuzabaho iteka ryose. Imana ibahe umugisha. Amina.